Birabunga mu ntekerezo. Iminsi y'ubukure yemwe irahanda nk'iyatsi ikindi. Agahinda kasendereye imitima. Kubaho ikizamini gikomeye. Inzira tunyura yemwe nitubwira igihatse. Urugendo rw'ubu buzima ye ruragendwa n'intwarane. Benshi bameze nk'utunyoni twaritse ku nzira. Napfana kirasimbizi, njyewe nzajya ndirimba nshira agahinda, ncuranga inanga yanjye, ngwiza amahoro yo mu mutima, mbibwira Imana nuze. Ibihe birahinduka, ibihe birahinduka, ibihe birahinduka. Uwahanze ibiriho yehe niwe ugenga ibyo bihe, niwe utume utumenyera ibyiza kuba ingengabihe. Yaremye ibihe by'amakuba, ibihe by'amahirwe. Yaremye ibihe by'agahinda n'ibihe by'umunezero. Yaremye ibihe byo kuvuka n'ibihe byo gusaza. Agena ibihe by'intambara n'ibihe by'amahoro. Twubahe ingengabihe, twubahe ingengabihe. Nawe ujya uririmba ushira gahinda, ucuranga inanga yawe, gwiza amahoro yo mu mutima, bibwira Imana tuze. Ibihe birahinduka, ibihe birahinduka, ibihe birahinduka. Uwahanze ibiriho yehe niwe ugenga n'ibyo bihe, niwe utume utumenyera ibyiza twubahe ingengabihe. Ibihe birahinduka. Mbwira abarira uti ibihe birahinduka. Abababaye uti ibihe birahinduka. Zana bihebye uti ibihe birahinduka. Ntibahogoreye ibihe birahinduka. Twubahe ingengabihe. Mwongeye kwirirwa nshuti bavandimwe, tuje kureba umugani ugira uti byasubiye irudubi. Ese ni ibiki? Turaje turebe iby'uyu mugani. Uyu mugani Abanyarwanda baca bagira bati byasubiye irudubi cyangwa se byisubiye irudubi, bawuca iyo babonye umuntu usubiye mu kaga cyangwa se asubiye mu bukene yari yaramaze kuzanzamuka, cyangwa se ugasanga ni umuntu warwaye indwara ikamugera kure hanyuma agakira. nyuma indwara ikamugarukana, nibwo bagira bati byasubiye irudubi. Umugani wakomotse kuri Karengera ka Matabaro ya Bamporiki w'irudubi. Uwo mugabo rero akaba yari atuye Inyange ya Budaha, aho ni muri Kibuye. Ibyo bikaba byarabaye ahagana mu mwaka w'1500. Umugani wongera kwaduka ku mugabo witwaga Muniga-ntama w'Inyaruhengeri, aho ni Kawangire mu Buganza bwa ruguru. Aho rero ni ahagana mu mwaka w'1900. Duhereye ku buryo bwa mbere rero, ngo uwo mugabo witwa Karengera ka Matabaro yabayeho ku ngoma ya Yuhi Gahima. Bari barabanye rero ku Karambo ka Rukore, aho ni muri Byumba. Ngo barabunda barabundukana. Bamaze kubunduka bagiye ku mugaragaro, Gahima aramutonesha cyane. Karengera yari yarabanje gutoneshwa na Matama, ngo kuko yari umutasi we. Ngo yajyaga amwoherereza ibwami akajya kumwumvira amagambo no kumutatira uko Nyirahondi Ishetsa ameranye na Mibambwe, kuko ngo yashoboraga kuko akeka ko ibyo Mibambwe amwoherereza ari ukumushuka, kubera ko we yari umunyamahangakazi kandi akaba yari afite akana gato k'agahungu ka bucura bwa Mibambwe. Naho rero Nyirahondi we ngo akaba yari igikomangoma. Hondi yari afite abana benshi, akagira abasore, harimo Hondi wakekaga kuba ari uzaba umwami akazungura ingoma ya se. Nicyo cyatumaga Matama yikeka ko bamubeshya, ashyiraho Karengera ngo amubere ingenza. Yari n'umugabo wabo rero. Ibyo bituma na Mibambwe akunda Karengera, kuko abona ari we nyina amutumaho. Nuko ngo akamutegeka no kuzamuhaka neza, hanyuma akazamukiza. Matama na Gahima bamaze kwima, begurira Karengera Ubudaha bwose, yimuka mu gikombe cya Rudubi aho se na sekuru bari batuye, atura kuri Nyange, aratona ibwami, atambutsa n'abandi Banyarwanda bose bariho icyo gihe. Haciyeho iminsi, Gahima arwara amaso amutindaho, ariko Mpande ya Rusanga w'Icyotamakara cy'Ibuhanga ayamuvura mu by'ubwiru. Amaze gukira, abapfumu n'abiru bavuga ko yari yayatewe n'abakuru ba bene wabo ba Nyirahondi bapfuye baguye ku rugamba rwo kurwanira ingoma yawo. Baraguriza uzajya baterekera. Bamaze kwemeza, bemeza Karengera kuko bavaga indimwe. Ibwami ntibashoboraga guterekera uwaba bazize, bashakaga umuntu muri bene wabo akaba ariwe uzajya umuterekera. Karengera rero bamutegeka kuzajya ajya kubaterekerera bene wabo ba Mibambwe na ba Nyirahondi bapfuye bazize kurwanira ingoma. Nuko bakamuha inka n'ibindi by'imiterekero ajyana i Remera ry'Abaforongo. Aho rero niho baterekererwaga. Kuva ubwo akajya ajyayo akabaterekera. Hashize iminsi ajya guterekera, nawe afatwa n'indwara y'amaso, ndetse apfusha n'abana. Araguje, bamuragurira ko ari bene Nyirahondi azize, kuko ahora mu mararo yabo abaterekera. Abapfumu bamuha intsinzi y'uko yabyiyerekezaho, ahubwo ntajya abyerekeza ibwami. Ariko akibuka yuko yabitumwe n'ibwami, ati nimbikora bizankururira ishyano. Nuko aragenda atangira kujya abaterekera, ariko abyiyerekejeho. Abanzi be nabo bajyanaga guterekera baba babonye inzira yo kumurega, bavuga ko atagiterekerera ibwami, ahubwo yiterekerera ku giti cye. Ibwami babyumvise, bashyiraho ingenza zo kumumenya yuko ibyo bintu ari imvaho. Ziramusanga, ziramukeza, zimuhakwaho, mbese zimujya mu nda, zisanga zimuhamya ibyo bamurega. Ariko rero nawe akabikenga. Ibwami bashaka kumutanga baratinya, kuko ngo batinyaga ko imiterekero n'amazimu byabagarukaho. Nibwo bemeje rero kumunyaga. Nuko bamunyaga Ubudaha, babwegurira Binega bya Rubasha w'umwene Bwimba. Karengera yimuka Inyange, asubira mu matongo yabo, arahakenera, n'abana be batangira kwicwa n'ubworo, kuko ibwami bari baratanze umutungo we wose, ndetse baramunyaga. Kuva ubwo rero mu Rwanda babona umuntu ucumuye cyangwa se agasubira mu kaga, bati yisubije irudubi, niwe wizize. Ubwo rero baba bamugereranya na Karengera ka Matabaro basenyeye kuri Nyange, agasubira irudubi mu matongo y'abasekuruza be. Rubanda bavuga ko ari we wizize, kuko ngo aho kuraguriza ibwami yiragurizaga ku giti cye. Nk'uko twabibonye haruguru rero, hari ubundi buryo bwa kabiri buvugwaho imvano cyangwa se ikirari cy'uyu mugani. Turaje rero turebere hamwe uburyo bwa kabiri buvugwa kuri uyu mugani, bwaturutse ku mugabo witwaga Muniga-ntama. Turaje tubirebe, turebe imvano, turebe ikirari cy'uyu mugani mu buryo bwa kabiri. Gusubira irudubi byo kuri Muniga Ntama w'Ikabangire, nyina Nyiramuhenda yari umuja wo kwa Nyiramavugo Nyiramongi, nyina wa Rwogera, dore ko kera rero abana b'abaja bitirirwaga ba nyina kuko aribo bamenyekanagaho. Urugero ni nka ba Sezikeye wa Nyiramivumbi, Rwagacuzi rwa Nyirabuhunde na Masozera ya Nyirabakobwa. Abo ni abo ku ngoma ya Musinga. Nyiramuhendo uwo rero yahatswe na Rwogera, agabana imisozi n'inka z'ibiti. Bukeye abyara umwana w'umuhungu, amwita Muniga Ntama, aramurera, akurira iwabo mu bukire kwa nyina. Aho Rwogera rero na Nyiramavugo bamariye gutanga, Nyiramuhenga nawe arapfa. Ubwo hima Rwabugiri na nyina Murorunkwere. Murorunkwere yanga Muniga Ntama, yamuzizaga ko nawe na nyina basuzuguraga. Bidatinze aramunyaga, Muniga Ntama arakena. Murorunkwere yanga kumuha umuriro ngo atishumbusha. Umuriro ni inka ibwami bahaga umuntu banyaze, yaba icyana cyangwa se ikimasa. Yamara kuyibona, inshuti zigatinyuka kumushumbusha kuko babonye agahenge k'ibwami. Nuko Muniga Ntama arakena cyane, bigeza n'aho yigira inama yo gukeza Nyirimigabo. Ajyayo, agezeyo Nyirimigabo aramurangarana. Muniga Ntama abuze uko agira, yibuka ko yabanye na Gacinya ka Rwabika rwa Gahindiro ka Sentabyo bakiri abana, araboneza amusanga ari na Jabana. Agezeyo Gacinya aramuyoberwa. Muniga Ntama aramwibwira, bararamukanya, baraganira. Gacinya agira agahinda, amufata ukuboko amujyana mu bozi, bamuha amata, ategeka abozi kumusasira, aramubashinga, nabo bamwitaho. Bigize bitya, Muniga Ntama aba Muniga Ntama wa mbere. Gacinya amuha inka z'ibiti n'umusozi Rubungo, arakira, aradendeza. Bukeye umugabo Nzigiye ya Rwishyura nawe aza gukeza Gacinya ahunze Rwigenza kuko yamusambanyirije umugore. Ageze kwa Gacinya, Muniga Ntama amubera ikiraro, aramutunga kugeza igihe Gacinya agabiye Nzigiye inka z'amabuguma ngo azajye kuzigwatiriza. Nuko arazijyana rero, aho kuzigwatiriza arazibangurira, zirabyara. Muri iyo minsi Rwabugiri yugama imvura imukarange kwa Nzigiye. Rwabugiri ashima uburyo umugore we Nyirakayogera afata inyana neza. Yewe, ngo Rwabugiri ajya kure, aramushashisha, basangira ubwuzu, basangira uburiri. Ubwo bwuzu rero butuma Nzigiye agabana Umutara wose n'inka zitwaga Uruganga n'ingabo Ndushabandi n'abahigi b'abahirika bari bafite. Nuko Nzigiye arakira, aradendeza. Hagati aho rero Muniga Ntama abana n'umugore wa Gacinya birambuye, ndetse amubera Nduhura. Nduhura rero w'icyo gihe ni uko umugaragu yajyaga ku mugore wa sebuja, nuko bagasangira uburiri, kakaryana mu nkanda, kakaryana no mu ihururu. Gacinya amaze kubimenya arakarira Muniga Ntama, aramunyaga, aramuboha, aramucucura. Muniga Ntama abura iyo ajya, agumya kuzerera. Bukeye yibuka ko yagiriye neza Nzigiye, ati: "Mpfuye kujyayo ndebe uko yangenza." Aragenda, amusanga imukarange. Nzigiye yamubonye biramubabaza, akagira rero inzu yitwaga Irudubi yabagamo ibyo bamutuye byose, ndetse n'andi mazu ahakikije akitwa Irudubi, hakabamo imitsama n'amahembe y'inzovu n'impu z'ingwe ndetse n'amakoro yose bamuturaga. Nuko ashyiramo Muniga Ntama ngo ajye ahategeka, ibirimo byose rero bikaba bimubazwa. Muniga Ntama nawe arakira, aradendeza. Nuko anamugabira umusozi witwaga Kawangire uri muri komine Rukara. Muniga Ntama arawutwara, arubaka, arakira, aradendeza. Bitinze Nzigiye amubwira kujyana na bya bintu byabaga irudubi, arabyimura, abijyana iwe i Kawangire. Haciyeho iminsi, ingeso ye yo gusambana na ba mukasebuja irubura, ajya gusambanya Nyirakayogera, umugore wa Nzigiye. Umugore aramwangira, ahubwo amurega ku mugabo we, ati: "Ubundi nari nzi ko ndi umugore wawe wenyine, sinari nzi ko umfatanyije n'abagaragu bawe." Nzigiye ati: "Ibyo se uvuga ni ibiki?" Nyirakayogera ati: "Ni rya shyano ry'umwana w'umugore ryitwa Muniga Ntama ryaje rishaka kunsashisha ku buriri bwawe." Nzigiye abyumvise ararakara, ati: "Urabona iyo nyana y'imbwa?" Nzigiye aramutumiza, intumwa imusanga ikawangire, imubwira ko bayimutumye kandi inamuburira ko bamutumiriye kuburana na wa mugore wa Nzigiye, ari we Nyirakayogera. Akomaho agatima, agira ubwoba. Ya ntumwa ayiha inka z'imbyeyi ebyiri, ati: "Genda uvuge ko utahansanze." Intumwa irahindukira ibikojeje Nzigiye, arushaho kurakara, arabisha. Buracya yohereza igitero ikawangire. Nuko aragituma ati: "Mugende mu munyage, mumusenyere kandi mumufate, mumuzane mumuboshye." Baragenda, bagezeyo basanga Muniga Ntama yacitse, yigiriye indorwa. Baranyaga, barasenya bya bintu byose, barabyohereza, babijyana i Mukarange. Nzigiye ategeka ko byoherezwa bikajyanwa muri ya nzu y'ahitwa Irudubi. Nuko abari bazi kwa Muniga-ntama bagera kuri ya matongo, bakabaza abaho bati: "Mbese ibintu byabaga byakubiswe na Nkubaki?" Abanyakabangire bakabasubiza bati: "Byasubiye Irudubi." Ibintu biza kugabanwa n'uwitwa Nkubana n'umuhungu we witwaga Rwabitenga. Baratunga, baratunganirwa, bamaze kugwiza inka bazita Urudubi. Ubwo rero ibyo bintu byasubiye Irudubi mu mazu ya Nzigiye nibyo byaje kuvaho intandaro yo gutindahara kwa Muniga-ntama. Niyo mpamvu rubanda babifatiyeho umugani turiho dusoma n'uyu munsi, umuntu wikuye mu byiza bakagira bati: "Yewe, bya bintu byasubiye Irudubi." Gusubira irudubi cyangwa se gusubiza ikintu irudubi bisobanuye kuzambya ibyari byazahutse, byari byavuye mu kaga bigasubizwa irudubi. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi. Uyu munsi twavuze ku mugani ugira uti: "Ibintu byasubiye irudubi" cyangwa se "byasubiye irudubi". Ni umugani dukunda gukoresha, ariko mu by'ukuri se ni umugani waturutse kuki? Niyo mpamvu twashyizeho uru rubuga, tugashaka imigani, ibitabo tukabishaka, tukabisoma. Tubibutse ko imigani tubasomera ni ibitabo byanditswe n'abahanga. Ni igitabo cyitwa Ibirari by'Insigamigani, akaba ari nacyo gitabo twitiriye urubuga rwacu. Ni igitabo cya Minisiteri y'Uburezi, ni igitabo cyanditswe ahasaga mu mwaka w'1980, tukaba turi gusoma volume ya kabiri. Niba uri mushya, ukande kuri subscribe kugira ngo ujye umenya imigani mishya. Nanone kandi niba dusanganwe, shaka umugani cyangwa uwo wifuza, uwutwandikire muri comment hasi, hanyuma tuwugushakire, tuwukugezeho. Mugire amahoro y'Imana y'u Rwanda, tuzasubire ubutaha. Uca mu ziko ntigushye, haje mpatse ibihugu, turaceceka, turaceceka. Ati: "Reka ibyanyu, fata ibyanjye, byamburibuke." Nararebye, ndasesengura, nihitiramo. Rutuku yaje. Gajuwa rwa Mudatinya, mbese sineya mwiza, ko wemeye ayo mananiza, ukemera ukadusiga? Gajuwe shenge, igendere, nyirahaba yazana ninde ugukuye mu rungano, akogosha ibyo bisage, uzamutegera urugori? Gajuwe shenge, igendere, ntuzibagirwe kubirura amatinka zihumuje, bakwimuriye ku ruhimbi, ikambere ntibukwiriye. Gajuwe shenge, igendere. Mutima ukeye uzira igihu, buranga bunganira ijuru, umwiza wampindukiye inkuru, bara no hirya mu bihuru, ndagiye ku munsi uzira igicu, ijuru ryose ari uburu. Gikundiro nkundira umubiri, n'ibyo yubereye indiri, shyira akagongo ku buriri, umutima ugahinda umushyitsi, ntekereje ku bashyitsi bashobora kuza nk'uko naje, bagakomanga nk'uko kwanjye, maze bikarangira bakujyanye. Bityo nyemerera rwose nkubaze, ese aho nkunyura nk'uko wanyuze, cyangwa shahu narobye ifi ibagarira yose nk'umubibyi? Ko natwawe umutima ukaruha, inganzo yose ukayimira, nkaba ntacyumva n'ibirura, habe no kumva ibirumira, mpfa kubona gusa umwenyura. Twaba turi kumwe ahangaha cyangwa ku mbuga ziharawe hanze aha, ndakunda nanjye nkerura, ngatera akaruru nkivuga, ndetse na kenshi nkisetsa, ntimaratuye abandi baragorwa, ndahinga ndeza bararumbya. Ariko shenge bimpamiriza ubu, ese nkunyura nk'uko wanyuze, cyangwa shahu nkutura ibisigo ugaseka ku menyo, ku mutima uti icya mbere ni amaronko, ugacya ukugururira mirenge ku nteye? Hari ubwo bajya bambaza uko usa, maze nkabura icyo nsubiza. Ntindamutse mvuze marayika, naba nkuhinduye ibihuha, kuko we ubwe ntaboneka. Wahasanga unamuruta cyangwa mukaba munganya no muri abo bise bamuruta, ngo ababasumba babarwa mu maso yanjye ntibabonwa. Isura yawe niyo mbona, yaba mu ijoro n'amanywa, mu byago ndetse n'amakuba, mu munezero n'amashaba. Inenge yawe sinzi aho iba, ndahirwa cyane kukugira. Ariko se mbaye nishuka, Ubwo nkunyura nk'uko wanyuze, cyangwa ku mutima ufite undi, ejo sinzamenya aho unyuze? Inzara inzonze mbuze amajyo, mu mvura itembana ibiraro, ubumenyi bubuze umumaro, ubwiko bwimitse amakoro, nyamwinshi ari imburamukoro, ibihanga bihanganiye ijambo, abahanga bo bimitse ijabo, abaherwe bahonderwa guhonga. Njye mukunzi numva ntazaguhomba, kuko hafi yawe niho mba. Waba utanyumva utambona, njye ndahari mu mwuka mba nkubona, mba ndoga mu Nyagatanga uranyura. Ariko se, Njye nkunyura nk'uko wanyuze, cyangwa ndatera uticeceka, nakubaza ukarenzaho? Dore njye abatwara aba banduta bakurabutswe bakagukwa, bugacya nabo bakaguta, ugasigara udafite aho kujya, imihanda yose ikakubona. Nubwo atari byo nkusabira, wari uzi ko naza nkaguhoza mu rukundo ruhinda nk'urwa mbere, Ariko se none wowe hamya aho amatungo afashe inzira, imitungo yose igatumuka, inoti zihora ku ikarita zikayoyoka nkazibura, akazi nako nkagaheba, inshuti zose nakweretse zikagutahaho zinsebya, imiryango nashimye ubudacubya nayo ikampinduka ntimfashe, gutukwa bikambera umurimbo, ubwenge bukambera igihombo aho kumbera igishoro, ese uzaza umbera amahoro, umfashe muri uwo muruho? Reka twoye iby'ejo, umbwire ubu, ese nkunyura nk'uko wanyuze, cyangwa nawe nkubona ubu isi impindutse wamera nkabo? Ese nkunyura nk'uko wanyuze, cyangwa ni amaraso ya gisore, ni bwa busazi bavuze, ni bwa buhumyi bandeze, ni za nzozi zanditswe, ni kwa kwiteganyiriza wujuje? Icyakora rwose njye sinigwa no kukubwira ko wanyuze, ariko nanone simpisha ikibazo numva kinshisha. Ese nkunyura nk'uko wanyuze, cyangwa waje kumfasha ibyishimo, haje ibihombo wahambiye? Dore umunsi nuye ejo haza undi, igahanahana hakaza imvi, intege zigashyira mu mavi, amaboko agakurura igiti kinsindagize no mu mujyi, aho umwe wese aba ari mu bye, byarimba nkaryama ubudakoma, ntaganyije no kusa ikivi nari naratangiye nkomeye. Ese aho tuzaba turi kumwe nka musumba zose n'igikumwe, cyangwa uzansiga ushorere ngo ngaho mu rukiko tugabane, dore ko ari byo biharawe, urukundo ujugunye ikaragwe, Ariko iby'ubusaza tubireke, n'iby'uburwayi ntibivugwe, ariko ubu ngubu turi kumwe, mpamiriza rwose uvuga impamo, ese nkunyura nk'uko wanyuze, Mbwira rero ndabajije, ariko sinkushinjije, ukuri kwawe ndakubaha. Mu by'ukuri ni bike ntaraca iryera mu byaremwe byose bitavumwe. Ngaho mbwira utizigamye, ese nkunyura nk'uko wanyuze? Ngayo nguko rero turahageze. None se Uramwibuka mupenzi? Uramwibuka ukuntu yahoraga aceceka? Nongere mbarore urungano wamigaga. Ubutwari twaratabaranye, uwandushaga intambwe nkamwisunga, none ndaharaha mbinzovu ngari yeee, amasimbi twareranywe, yeee, amasonga twisungaga, mbabuzi ikirari ndarandangabuzwa, mwambere y'akabahando nishingikirijeho, mwambere y'urwego naragenze ndabona, sindabona babanganira rungano iyo mubahewe mubambarize, mubashakire, mubazanire, nongere mbarore urungano, babwire uko urukumbuzi rwanshegeshe nkabura uko nshengera, nongere mbarore urungano, nongere mbarore urungano. Abo twabyirukanye hirya iyo mu abo twiganye banza tukaminuzanya, abo twahuganye muri rwishi rw'iyi si, muntahirize abakogoto, mumubere data mutubuheta, uzonzwe n'urukumbuzi rw'umuryango. Impamyabigwi twavuganye amacumu, imbuto n'ibirezi twizihiranywe, mbahaye izina mukomere ku Rwanda, ariko se mubahewe, mubambarize, mubashakire, mubazanire, nongere mbarore urungano, babwire uko urukumbuzi rwanshegeshe nkabura uko nshengera, nongere mbarore urungano, nongere mbarore urungano, nongere ntigabiyabaraza, nongere mbarore, ndamutse imirambi yangabiye ubuhanga, nongere mbarore, ntaramire Ruyaga yandazimana, nongere mbarore, mu ijuru rya juru mu babyara, nongere mbarore, mu Bugesera bwiza ndamutse masenge, nongere mbarore, Rebero rya Rubune mu Kinyarwanda, nongere mbarore, Gicumbi navugiye amacumu, nongere mbarore, Bigabiro bya Rugari Kabugayi, nongere mbarore, Mbejuru rya Kamonyi Suraho, nongere mbarore, Rw'iby'umutware w'iwanyu wantwaye, nongere mbarore, mbe Banyarwanda bibera imahanga, nongere mbarore urungano.